Ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo, nizere ko muri amahoro, nizere ko mushima Imana, nizere ko Uwiteka abarinze neza. Uyu munsi rero twakiriye umushyitsi musangwa, kuko kuri icano ntago ari ubwa mbere mumubona, navuga ngo ni niye. Ntatinze reka muhe umwanya atangira abasuhuze, anabiyibutsa ubundi ahita bagezaho icyo Imana ishyize ku mutima we. Karibu umukozi w'Imana rero, wageza ku bagukurikiye cyangwa se ku bakunzi bawe icyo Imana ishyize ku mutima wawe. Murakoze, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana nabane namwe. Twari tubakumbuye rwose, ninjye wa mubyeyi mama Pasi, amazina ni Byukusenge Angelique. Musanzwe rwose tugirana ibiganiro byiza, kuba dusharinga, kuba dushyigikiye rwose muri uyu murimo. Imana ibaha umugisha. Nagira ngo mbabwire ngo amaboko y'Imana aracyari ku buzima bwacu. Nagira ngo mbabwire ngo imbaraga z'Imana ziracyahari. Ni kuri yaca no mujya munkurikiraho yitwa Ihumure ry'Imana TV. Imana iduhana umugisha. Kadusenga n'Imana hanyuma dutangire mbagezeho icyo Imana yashyize ku mutima wanjye. Uri data wa twese mwiza, turagushimye turaguhimbaje, uri umwami w'abami. Kera bakwiringiraga, niko umuririmbyi aririmbye aravuga ngo babaga mu mahoro, tugufite nta wundi murengezi, tugufite nta wundi duhamagaye imbaraga zawe ngo zibane natwe muri ibi biganiro, duhamagaye imbaraga zawe zikomeye kugira ngo uganze kandi utegeke. Wavuganye natwe kuzaturinda kandi tukaba amahoro masa. Rubwugamo bw'abakwizeye, uragakinga k'iminsi, unyemerere Mwuka Wera abane natwe kandi ijambo ryawe rigwire muri twebwe. Bamarayika bawe batugote rwose, unyemerere amatwi abyumva ntabyirengagize, ahubwo uduhe kugubwa neza muri iri jambo, ko namenye neza ko ijambo ryawe ari inkota ihiga igahinguranya. Ijambo ryawe rirarema, ijambo ryawe ribeshaho, ijambo ryawe rirazura. Topaya sinima ndasenze kugira ngo buri muntu wese ayidataba twese mwiza udukurikiranye akumve kandi ahembuke kubw'ijambo ryawe. Bakoze ni mu izina byose. Umuririmbyi wa 21 mu ndirimbo z'agakiza yararirimbye ngo nimuze turebe imbere dutegereze igitondo. Ndagira ngo nkubwire ngo nkurikiranye, ngwino turebe imbere dutegereze igitondo. Twiringire Imana yacu kuko niyo izakora imirimo. Ntitwiringire abantu, ntitwiringire ibigirwamana, ntitwiringire abavuganye natwe bakadusezeranya ntibasohoze, ahubwo twiringire Imana yacu kugira ngo izakora imirimo. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Jambo ryawe Mwami ni ukuri ribasha kugira ibintu byigizayo, ribasha kugira ngo Mwami tubashe kubyuka mu gitondo. Hari abantu benshi baryamye mu bitaro, ariko kuba turi amahoro n'ushimwe. Ndagira ngo dusomanire ijambo riri mu gitabo cya Zaburi. Imana ihimbazwe. Tugiye gusomana ijambo riri mu gitabo cya Zaburi, ibice byaho 12. Turahera ku murongo wa 6. Amen. Adusomane mu izina rya Yesu. Haravuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene, none aha ndahaguruka, ni ku Uwiteka avuga, ndashyira mu mahoro uwo bacunira ingoni. Amen. Imana ishimwe. Bibiliya ivuze ngo iki? Bibiliya yavuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro ndetse kubwo gusuhuza umutima k'umukene. Haleluya. Imana iravuze ngo noneho ndahagurutse nje gushyira mu mahoro uwo bacuniraga ingoni. Imana ishimwe. Hari igihe twanyazwe ibikomeye, hari igihe wagiye unyagwa akazi, hari igihe wagiye unyagwa ubuzima. Haleluya. Hari igihe wagiye ubaho mu ntambara, ariko Bibiliya yavuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro papa, kubwo gusuhuza umutima k'umukene. Imana ishimwe. Twanyazwe. Haleluya. Wagiye unyagwa urubyaro rukakunanira. Imana ishimwe. Wagiye unyagwa iby'agaciro, wagiye unyagwa haleluya urushako, ariko Bibiliya iravuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro. Imana ihimbazwe. Hari igihe wari uhagaze ukumva nta mahoro, nta byiringiro, ariko ijambo riravuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro ndetse gusuhuza umutima k'umukene. Imana iravuze ngo noneho ndahagurutse nje gushyira mu mahoro uwo bacunira ingoni. Haleluya. Haleluya. Twagiye tunyagwa. Haleluya. Tukagenda ariko ukabona biranze. Inzira zose wagenzemo ushakisha ntizebere. Haleluya. Urushaka ukubaka ukarwana ariko ntibikunde mu rushako, ariko Bibiliya iravuze ngo kuko wanyazwe igihe kirekire, Imana irahagurutse. Haleluya. Ije gushyira mu mahoro bagucuniraga ingoni. Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya.
n'umubabaro. Imana ishimwe cyane. Twagiye tunyagwa iby'agaciro. Imana ihimbazwe. Sinzi ibyo wanyazwe, ariko Bibiliya yavuze ngo kubwo kunyagwa Imana igiye guhaguruka ku bwawe mama. Imana igiye guhaguruka ku bwawe papa, kubera ko wanyazwe igihe kirekire. Haleluya, haleluya. Imana irahagurutse, yaritegereje, yumva kuniha kwawe, yumva gutaka kwawe, none irahagurutse. Imana ishimwe kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro ndetse no gusuhuza umutima k'umukene. Imana ishimwe cyane, wajya unyagwa. Haleluya, Imana ihimbazwe. Intebe yawe mu kazi bakayikunyaga. Haleluya, haleluya. Wajya unyagwa. Imana ishimwe. Wajya unyagwa kubyara, urabyara ariko biranga, murozi yarakugenjeje. Haleluya, haleluya. Harakurwanya ariko igihe cy'Uwiteka kiravuze ngo none harahagurutse, aje gushyira mu mahoro ubacuniraga ingoni. Haleluya. Topaya siri widigide fo enestaya. Imana ishimwe kandi Imana ihimbazwe. Imana ishimwe. Ijambo niko rivuze. Haleluya. Ntago rivuze ngo waranyazwe ni werekeza inzira y'abapfumu. Hoya, ntago rivuze ngo waranyazwe werekeza inzira yo mu byaha. Hari igihe utinda mu kigeragezo. Haleluya. Imana itakuretse, itanakuvuyeho, ahubwo ugatinzwamo. Haleluya. Na mwene se wakiguteretsemo, ugatinzwamo n'umurozi wagutindije muri icyo kigeragezo. Ariko Bibiliya yavuze ngo ntago werekeje ku mupfumu, ahubwo ijambo riravuze ngo kubwo kunyagwa. Haleluya, haleluya. K'umunyamubabaro, gusuhuza umutima k'umukene. Haleluya. Noneho Uwiteka arahagurutse. Ahagurutse muri icyo kibazo wabonaga nta muntu wakigukuraho. Ahagurutse muri izo ntambara wabonaga nta muntu wazigukiza. Ahagurutse, haleluya. Ahagurutse kukurwanirira, ahagurutse kugufata amaboko, ahagurutse kukuburanira imbago zawe. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Ahagurutse kukuvuganira mu kazi ubwo wabonaga nta wakuvuganira. Haleluya, haleluya. Umuririmbyi yararirimbye ngo abiringiye abantu barabahemukira, ariko Uwiteka ngo ntago ajya ahemuka. Imana ishimwe. Haleluya. Ni ku muririmbyi yaririmbye aravuga ngo ntago ujya uhemuka. Haleluya. Nta nubwo ukoze isoni. Imana ntago igikoze isoni. Imana ntago igiturekura. Imana ntago igiduhana. Iturebera ku manywa na nijoro. Iravuze ngo noneho ndahagurutse. Hetopaya sinima heregide foera. Iravuze ngo ndahagurutse, nje gushyira mu mahoro wabacuniraga ingoni. Amen, amen. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ihagurutse muri icyo kibazo wabonaga kitakunda. Imana ihagurutse muri divorce wabonaga nta wundi wakuburanira. Imana ishimwe. Imana ihagurutse. Haleluya. Ihagurukiye muri iryo deni wabonaga nta wakwishyurira, ukabona nta nzira. Imana irahagurutse. Imana ihagurutse mu rubyaro rwari rwakunaniye mama, ariko Uwiteka aravuze ngo ndahagurutse noneho nje gushyira mu mahoro. Imana ishimwe. Imana igira ibintu gushyirira mu mahoro kugira ngo abagusunaniraga inzara bamenye ko Uwiteka yahanyuze. Amen. Ijambo ryarambwiye ngo Yesu amenye ko uyu mwana w'umupfakazi amaze gupfa. Yesu ngo uyu mupfakazi amaze kumenya ko Yesu ari buhanyure. Haleluya, haleluya. Yari arimo ataka cyane ngo bamusezereye, bamuhambiriye ibye byose, ariko haleluya, Yesu aravuga ngo uko byagenda kose ndakurengera. Hanyuma ngo bikoreye ikiriba bari mu mudugudu witwa Nayini, bahageze ngo Yesu arababona. Haleluya, haleluya. Imana yumvise gutaka k'uyu mupfakazi, irangije ishyira mu mahoro. Itumva gutaka kwe, bari kumujyana bakamushingura, hanyuma akajya ku karubanda, akajya kuzerera. Haleluya. Ariko idacurwa kibera ngo irahaguruka, arangije ngo akora ku kiriba. Abo bantu bari bacikoreye, Imana ishimwe cyane, ngo barahagarara bumvise imbaraga z'Imana. Ndagira ngo nkubwire ngo papa, imbaraga z'Imana zije ku buzima bwawe. Ndagira ngo nkubwire mama, imbaraga z'Imana zije ku buzima bwawe. Ndagira ngo nkubwire we mukobwa we, imbaraga z'Imana zije ku buzima bwawe. Musore, imbaraga z'Imana ziraje. Haleluya, haleluya. Ngo imbaraga zayo zikora ku kiriba, ngo abari bacikoreye barahagarara. Sinzi igihe utindiye mu kigeragezo, ariko imbaraga z'Imana zigukoreho. Etotistara gide fo. Izi imbaraga z'Imana iyo zihageze biramenyekana. Imbaraga z'Imana iyo zihageze, haleluya, zihindura ibyanze guhinduka.
ntago ivuze ejo. Imana ishimwe, haleluya. Imana ntago ivuze ejo. Bibiliya iravuze ngo nonaha ndahagurutse, haleluya. Imana ihaguruke ku madeni, Imana ihaguruke mu rugendo wari ufite, Imana ihaguruke, haleluya, muri cyamunara, Imana ihaguruke, haleluya, muri urwo rushako, Imana ihaguruke, ihagurukira amaboko y'umurozi yagufashe, haleluya, haleluya. Ihaguruke mu burwayi, ihaguruka aho uri mu bitaro. Imana ishimwe kuko ijambo riravuze ngo noneho ndahaguruka. Amen. Ndashyira mu mahoro uwo bacuniraga ingoni, Imana irahagurutse kurwubaka bama. Hoya umva uko ijambo rivuze, Imana irahagurutse papa, Imana ishimwe, haleluya, haleluya. Imana irahagurutse mu mukobwa, haleluya, watinze ku gisuzuguriro bavuga ko utazashaka, ariko Bibiliya yavuze ngo noneho ndahagurutse. Amen. Nje gushira mu mahoro wabacunira ingoni, nje gushira mu mahoro wabafashaho ijambo bagutinzeho, baguhaye iminsi, ariko ijambo riravuze ngo noneho ndahagurutse. Nje gushira mu mahoro, haleluya, haleluya. Imana ishire mu mahoro ibyari intambara iwawe, Imana ishire mu mahoro, haleluya, haleluya. Ibyo wabonaga nta nzira, ibyo wabonaga nta wagufasha, ibyo wabonaga nta wakwitaho, Imana ishire mu mahoro. Amen. Imana ishimwe. Bibiliya nikivuze iravuze ngo noneho, haleluya, kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene, noneho ndahagurutse. Imana ihaguruke kugira ngo abantu bari babonye kutinze mu kibazo, amen, bamenye ko Uwiteka yahageze. Imana ishimwe. Imana ihaguruke, haleluya, ihaguruke mu rushako ababonaga kutazarwubaka, haleluya, bakorwa n'isoni. Bibiliya niko yavuze, yaravuze ngo basubizwe inyuma bamware. Amen, amen. Abari bazi ko, Imana ishimwe, iyo diplome yawe itazabona akazi, Imana ihaguruke. Abari bazi ko, haleluya, Imana ishimwe, utazagira ijambo, Imana ihimbazwe. Uwiteka bereke ko ari we Mana ngo bimenyekane. Amen. Eliya yarasenze amagambo akomeye ngo ubwo yari Karumeli, ngo abahanuzi bari bose bamugose, ngo arararama areba mu ijuru, haravuga ngo Mana bimenyekane ko Uwiteka ari we Mana. Uwiteka wiringiye ahaguruke ku buzima bwawe, haleluya, haleluya. Ndagira ngo mvugane nawe nkurikiye, Uwiteka ahaguruke muri icyo kibazo ubona abantu cyananiye, haleluya. Ujya witabaza papa wakubyaye, ukitabaza nyoko wakubyaye, ariko ukabona biranze. Imana ishimwe. Ariko Bibiliya yavuze ngo tabaza Uwiteka, tabaza ndagutabara. Imana igutabare muri icyo kibazo, Imana igukure muri iryo deni, Imana igukure muri iyo cyamunara, Imana igukureho, haleluya, kuko ijambo ryavuze ngo noneho, amen, noneho ndahagurutse. Ndashyira mu mahoro w'abacunira ingoni. Imana ishimwe. Dutindishwemo n'abantu, ndagira ngo nkubwire ngo amen, haleluya. Mwene dutinzwe mu kibazo, dutindijwemo n'abarokore twasenganye, amen. Dutinze mu kibazo, dutindijwemo na karitsiye mbi twagiye duturamo. Dutinze mu kibazo, tugitindijwemo n'abantu twavukanye, ariko ntitwagenda urugendo rumwe, baducerereza mu nzira. Dutinze muri iki kibazo, haleluya, haleluya, tugitindijwemo. Imana ishimwe n'uwo waganirije ibyawe. Dutinze mu kibazo, tugitindijwemo, Imana ihimbazwe, haleluya, haleluya. N'uwagubwiye ngo nkuri inyuma, Imana ihibazwe. Hanyuma igihe cyo kukuba inyuma ntumubone, wahindukiza amaso ukabona ntawe uhari. Amen. Dutinze mu kibazo tugitindijwemo na bene data twasangiye, twakoranye umurimo, twaririmbanye, twahanuranye, haleluya, haleluya. Dutinzwe mu kibazo, tugitindijwemo n'abashumba. Dutinze mu kibazo, tugitindijwemo n'abantu bagiye, haleluya, batata ibyawe, barangiza bakakuzengurutsa umusozi. Ariko Bibiliya iravuze ngo noneho ndahagurutse, haleluya, nje gushira mu mahoro wo bacuniraga ingoni. Amen. Imana ishimwe. Ndagira ngo tuvugane, amen. Ndagira ngo dusengane Imana, ubwira Imana ngo Mana, kubera kuvuganye nanjye kuhagurutse, ibyangenzaga byose ubyicaze. Kubera kuvuganye nanjye kuhagurutse, ibyacaga intege byose ubica intege. Ndagira ngo mvugane nawe nkuri
udukurikiye ubwira Imana ngo kubera ko nakwiringiye nkagutegereza, haleluya haleluya, noneho uhaguruke muri iki kibazo cyari kindembeje. Imana ishimwe. Ndagira ngo ubwire Imana, uyibwire ngo Mana, kubera ko nategereje urubyaro igihe kirekire bikanga, ariko kubera ko uhagurutse ume kubyara, Imana ishimwe. Ndagira ngo haleluya, Imana ihibazwe. Usenga ubwire Imana ngo kubera ko nari ntinze mu kigeragezo, Imana ishimwe, cyo kubura akazi abandi bakadepoza, nanjye nadepozamo nkataha abo bakabona akazi. Ubwire Imana ngo iyi diplome wampaye ntabwo ari iyo gushyira mu bubiko, ahubwo niyo kwicara ku ntebe y'akazi. Imana ishimwe. Ndagira ngo ubwire Imana ihaguruke muri icyo kibazo kimaze igihe cyaragutinzeho, uri ku gisasiro, uri mu buriri. Haleluya haleluya, Imana ihimbazwe. ubwira Imana ngo Uwiteka we, kubera ko wambereye umungeri ntunkoze isoni cya gihe, noneho nuwongera uhaguruke undinde ko namwara. Imana ishimwe. Haleluya haleluya. Ijambo riravuze ngo noneho ndahaguruka ndashyira mu mahoro. Imana ishimwe. Imana imbabarire, inyemerere, igushyirire mu mahoro ibintu byose byari byarakwigizeho umugozi, ibintu byose wabonaga bitazemera, ibintu byose haleluya wageragezaga amahirwe yo gucuruza ariko abandi bagacuruza wowe ugatahiraho. Haleluya. Imana ishimwe. Ukagira igishoro kigacendera kandi abo mwatangiranye bagatera imbere. Ubwira Imana ngo noneho haguruka muri ubu bucuruzi ugira icuremu gikomeze. Imana ishimwe. Ndagira ngo dusengane Imana. Ubwira Imana ngo umutima wanjye wizuye ibyiringiro, zifite ubugingo kandi ifite umugabane mu ijuru. Imana ishimwe. Haleluya haleluya. Ndagira ngo dusengane Imana. Ubwira Imana ngo Mana, haleluya, nemeye yuko uri Imana igihaguruka, ugahaguruka ku manywa, ugahaguruka nijoro, bacuraguzi bacuragura, ugahaguruka. Imana ishimwe. Abandoga bahaguruka, ugahaguruka. Imana ishimwe. Abanteza amahembe bahaguruka, ugahaguruka. Bwira Uwiteka ngo haguruka muri uru rugamba, wongere undwanire intambara. Amen. Imana itugirire neza cyane kandi Yesu ashimwe. Haleluya haleluya. Bibiliya yavuze ngo iki? Yaravuze ngo abasi Imana yabo abo bazakomera, ndetse nibamara gukomera bazakora iby'ubutwari. Haleluya haleluya. Imana igukoresha iby'ubutwari muri iyi minsi ya none, igukoresha iby'ubutwari aho abandi bananiwe, igukoresha iby'ubutwari aho abandi bari mu magambo, igukoresha iby'ubutwari aho abandi bari mu matiku, igukoresha iby'ubutwari haleluya aho abandi bicaye mu nama zo kunegurana. Imana ishimwe. Ubanyure muri humye, ubasuzugure, utambuke wemye. Haleluya. Kuko Bibiliya iravuze ngo abazi Imana yabo abo bazakomera, nibamara gukomera bazakora iby'ubutwari. Amen amen. Ndagira ngo nkubwire ngo witerwe ubwoba n'icyo kibazo uhagazemo, kuko Bibiliya iravuze ngo none handahagurutse. Imana ishimwe. Haleluya haleluya. Ndashyira mu mahoro wo bacuniraga ingoni. Amen. Hari igihe baguha igihe bakavuga ngo noneho ntari bubyuke. Haleluya. Ariko kubera ko Imana yavuze ngo noneho ndahagurutse, bugaca bakakubona utambuka. Haleluya haleluya. Imana ishimwe. Hari igihe Imana ishimwe umurozi arakuroga akavuga ngo mu gitondo noneho buraca byarangiye, ariko Uwiteka kubera ko abagufiteho umugambi muremure akakurindira muri za ntambara, bugaca ukabyuka wemye, ibyo yatekinitse agakorwa n'isoni. Imana itugirire neza. Ndagira ngo nkubwire ngo ijambo ryavuze ngo Imana ije gushyira mu mahoro wowe bacuniraga ingoni, we babonaga ko byarangiye, we babonaga ko ntacyo uzimarira. Haleluya haleluya. Imana ishimwe. Wajya gucuruza rata hanyuma bakaguhombya, ariko Imana iravuze ngo noneho ndahagurutse nje gushyira mu mahoro uwo bacunira ingoni. Imana itugirire neza kandi Imana ituganze. Haleluya. Imana ishimwe. Hari igihe rata utinda mu kigeragezo abantu bakavuga ngo ntazacivamo, ariko umva uko ijambo rivuze. Yavuze ngo noneho ndahagurutse nje gushyira mu mahoro. Hetotistara dide fo ela. Imana iravuze ngo nje gushyira mu mahoro uwo bacuniraga ingoni. Imana igushyirire mu mahoro ibyo byose byakugeragezaga, kandi udusozi n'umusozi Imana ibyimure mu izina rya Yesu. Amen.
urakoze cyane. Hanyuma Imana ikugirire neza wowe udukurikiye, kuko Bibiliya yavuze ngo ije gushyira mu mahoro Uwiteka. Wowe bari bateze igihe bakugenjeje iminsi bakabona ntibizakunda, bakugenjeje iminsi bakabona uriho igisuzuguro kitazarangira, intambara ziri iwawe n'ahandi zihora ni iwawe, ariko Bibiliya yavuze ngo nje gushyira mu mahoro. Imana igushirire mu mahoro mama, Imana igushire mu mahoro papa, Imana ishyire mu mahoro ibyawe. Haleluya, haleluya. Bibiliya yavuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro gusuhuza umutima k'umukene, none handahagurutse. Imana irahagurutse mu kibazo. Haleluya, haleluya. Imana ihagurutse mu kibazo cyawe wabonaga nta wundi wakigukuraho. Imana ihagurutse mu kibazo cyawe wabonaga urugamba ari urugonaga wowe nta nzira. Imana ihagurutse muri icyo kibazo, ije gushyira mu mahoro. Imana ishinge kandi Imana itugirire neza. Mwakire neza ijambo ry'Imana, kadusenga n'Imana kubwira ijambo, kandi Imana ikomeze iganze ku buzima bwanyu. Mwebwe mudukurikira mudahwema kudukurikira, Imana y'amahoro ibahe umugisha. Uri data wa twese mwiza, turagushimiye ko wera kandi ukiranuka. Ijambo ryawe n'umunara muremure, kandi ijambo ryawe mwami rijya rinesha kandi rikaganza imitima yacu. Twebwe iyo tubonye mu gitondo bukeye turavuga ngo nushimwe kuko bakoze iby'imbaraga nyinshi. Turagushimiye. Jambo ryavuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene. Mana twari dusuhuje imitima, twabonaga nta nzira, ariko nasenze ngo umuntu wese wumvira ijambo ugiraho umukura naho umugeza, ugiraho umutereka, mu izina rya Yesu. Bwami bwawe nibuze, mu izina rya Yesu. Uzahora ku ngoma iteka ryose, ngoma yawe ntigihanguka. Witwa Imana rubasha, uragacinga k'iminsi, abakwiringiye bose uzatugirira neza. Urakoze, ni mu izina ryawe ryera mbisabye nizeye, amen.